ikiganiro cya Tubavumbure dutangiza kwibuka. Twabagejeho urutonde rw'abantu FPR yishe kandi bararokotse. Ndumva icyo kintu mutaracyumvise neza. Ntabwo mwumvise ko abantu twababwiye ari abantu bararokotse umupanga bakarokinera, kandi mwibuke ko FPR yicariye ku kintu cyitwa ngo ngwirinza abarescape ngo yahagaritse genocide. Ariko yasobanura ite? Yaha ibisobanuro inde ngo abyumve? Kuba aba bantu bari barokotse umuhoro bakicwa na FPR, kubirwa bagaya ngo FPR ngo Interahamwe ni abagome, ngo ni iki, ngo baraje basanga imirambo, ngo rwose ngo igihugu ngo barakiramiye? Aba bari bararokotse bishwe na FPR bazizi ko nta rukiko rwabakatiye, ko tuzi abakatiwe rwo gupfa ari bakaramira, nabo bagiye amarabira. Karamira niwe wari umwicanyi mukuru mu bicanyi bose, ku buryo ari we mwaba mwarishe kirya gihe. Ariko impamvu turayizi, tuzayigarukaho. Impamvu turayizi, bari abantu bose ni abantu bagiye bapangana na FPR. Nababwiye yuko byose tuzabigarukaho nabyegeranyije. N'iyi ntuza yanjye irimo ikora neza nk'abapartaje ikiganiro, aho Rudasingwa ubwe yivugira ati abanyamashyaka mubaze 6BL muri 92-93 dufite ukuntu twaya bibagamo umwiryane amacakubiri. Twebwe twari dufite gahunda yo gukora ibyo kugira ngo dufate igihugu, nicyo twari turangamiye, kandi turi umwe, dufite united, turi united. Abandi mwebwe muri muryana ariko natwe tubifitemo uruhare, which is true. Ibyo ni ukuri kandi niko bimeze. Rero Bukaramira n'abandi barabanzuranyije barasakiri kare kugira ngo batabivuge. Inama yabaye yo kurasa Perezida Habyarimana bagatabazi bakanga kubyemera, we yasanze deja bari bafashe precaution ko batabyemera bahita babica, ariko abandi babyemeye bo babateze muri icyo gihe indege yahanutse barabica. Uwo batabashije gufata bakamufata nyuma nabo bakaremera Frodo. Pra Karemera niwe muntu wari umugome cyane kurenza abandi bo. Pra Karemera ni umugome kurenza Rwarakabije. Kubagiye n'inyange akajya kwica abana b'inyange na ninja mugenzi we bashoreranye. Bon, abo bantu rero mujye mubamenya, mumenye amazina yabo, muyabaze FPR. Iyo tuvuga gutya tuba tuganira n'imitima y'imiryango yabo. Bo baragiye banyakwigendera, Imana ibakire, ariko tuba tuganira n'imiryango yabo. Abantu bari barirutse bamwe muri bo, abandi bari abantu basigaye banyakaga. Ariko muntu wabo bakamuziza inzu, undi bakamuziza yuko ibintu FPR n'uyu munsi mubona iziza abantu bidasobanutse. Na Kizito wambwira ko yamujijije igisobanuro kirimo cy'icyaha gikomeye, kite wenda tuvuge ko akoze ibyaha kitihanganirwa n'icyaha nyabaye cyatuma bafata umwana w'umusore nk'uriya wari warabakoreye wakoze uko ashoboye kose bakamwica urupfu. Ni ubugome, nicyo gisobanuro gihari, nta kindi. Ni ubugome. Ntabwo Kizito ari umuntu mubi cyane, ntabwo Kizito ari umuntu utumva utaganirizwa ngo yumve. Niba ari n'amakosa yari yakoze nk'uko bo babyita amakosa, ko byabaye ngombwa ko mufata Kizito mufatanya amahirwe, mugafatane mukaniga mukamuniga imbere ya Kizito kugira ngo aje kwishinja ibyaha igihe mubafata bwa mbere. Yewe FPR we, ngo turinda shima heza. Ntaho turinda shima, ntacyo tutabakoreye, tunagikorera igihugu cyacu. Ariko ababyeyi ndetse nabwo barahera kubo bibuka, buri muntu mugende mumwibuka kandi mumuhe n'agaciro ke. Ababyeyi ndetse na mushiki wa Karasira uzaramba, hanyuma birakekwa ko yishwe na Tom Ndahiro, bamwishe barimo bakaba bamuhimba amaheru, hakabamo uyu mugabo bita Kayonga Kaitan wari wararokotse muri Sainte Famille, yakoraga muri Economat General, yari mu bayobozi baho. Abasirikare ba RPF bamutegetse kujyana imodoka za ekonoma mu kigo bari bamaze gufata cya Kacyiru muri jandarumori, barangije baramwica ndetse anabasinyiye ko inzu ye mu Kiyovu bayifata. Bamwishe muri 1994 bamaze gufata Kigali. Urumva ubugome?
ubugome. Ese uyu muntu ubu mu maso ubu roho ye uratekereza ko izabaho amahoro? Agahinda yapfanye, ubu yari amaze amezi atatu muri parafo nk'abandi bose, cyangwa yiruka ibishanga, yiruka ibihuru, yiruka iki, umwicisha agafunisha. Muri abatindi gusa. Kirusha Damihi, depite wa PL wari wararokotse ahagarariye PL muri Birambo, akaba na profeseri mu mashuri yisumbuye aho mu Birambo, avuka icyangugu, amwishe muri 1996. Bajyambere Martin yari padiri uvuka ikinunu ku Kibuye, yari padiri ku Nyundo, bamwishe avuye i Kigali mu 1997, babyita impanuka. Bashakaga gutera mu isoko rya Mahoko, babyitirira abacengezi. Urumva ibitambo. Harimo Rugema Donatien depite APR utuye Kimihurura. Harimo Bayingana Victoire umucuruzi wari ukomeye avuka ku Kibuye. Harimo Cisse Evariste depite wa PL umucuruzi wari ukomeye wari uhagarariye PL muri Kigali. Harimo Mukashema Esperance umugore wa Cisse, kaba ikekwa ko yarozwe mu Buholandi we n'umugabo we, bikozwe birigizwemo uruhare na Nduhungirehe. Sheja umwana w'umuhungu wa Mukashema Esperance wari warokotse interahamwe zari zimaze kwica se wiciwe, uyu mwana akaba yariciwe igakurazo hamwe n'abasenyeri n'abapadiri bishwe n'inkotanyi. Sheja muramwibuka? Kashema ntabwo yaburaga kumuvuga buri munsi. Mukashema Imana imwakire, nawe n'aka kana ubu barahuye, ndetse na papa we bariganirira. Twe tububabaje n'ababishe. Ubuse nawe muzavuga ngo nawe ngo sinzi uko byagenze, ngo buriya ngo yaguye mu masasu? Erega musigaye abo mwishe bose musigaye mwarohereje ba Sumani kuvuga ngo baguye mu masasu. Sumani se we ko ayo masasu atamwishe, ntiyari umujandarume? Ayo masasu atamugezeho, ayo masasu yarebaga abasivile kurenza abajandarume. None se nta resistance yagiyemo uburyo kumva ngo kandi bagiye muri resistance? Kizito Mihigo umuhanzi muramwibuka? Rwigara Sinapol umucuruzi muramwibuka? Uwamahoro Anne Rwigara w'ejo bundi muramwibuka? Yapfuye nabi cyane, mwana w'umukobwa. Rwabukamba Revokati umusirikare wa FPR. Rwisereka umunyapolitiki muramwibuka? Baciye umutwe none ubu ngubu cya kindi ngo ni ntuza, ako wa wundi ngo ni ntuza Dani Honorable atazanyifungira. Ni Frank nabe no kuhabe ishwi no kubaza atayanye itigezeye, kandi babisha abana be bareba, bamwisha abana be bareba. Inakabenga kapiteni wamahe, kapiteni wamahe rwose, baramwivuganye. Kabera Asiyeri muramwibuka? Nawe yabaye prefe wa Kibuye, Imana zaramwirengeje. Karinda Sekwekwe umucuruzi wo ku Kibuye, kaba yari afite za station esanse za Kigali Gisenyi ndetse na Kongo Igoma, yishwe azira ziriya mpunzi za Gishwati zavuye Kongo muri Masisi na Rucuru. Yafashaga cyane dore ko yari ahafite urwuri rukomeye ndetse n'inka nyinshi z'abari bahunze. Binavuze ko Tureshimye azatubwira. Abasajya baje kubiraramo barabica karahava. Ikimbabaza ni uko birirwa birukanka n'ubukote buhenuye biruka inyuma y'uwabishe. Abanyarwanda, ibyana by'iki gihe ntibijya binamenya ababihemukiye. Kwirirwa birukanka inyuma w'umwicanyi wabishe, abashoramo amasasu babatwarira inka, bivuze iki? Bisobanuye iki? Makuza Bertin bamaze gukorana na Diru na Kagame yahise amwirenza inzara yegukana. Iribagiza Christine yishwe azira umutungo we, harimo inzu ndetse na hoteli yari yujuje ku irebero. Bashakaga gutwara akanga, bakaza bakamwicira mu nzu ye Kicukiro.
Kigali bamwishe mu 2017, inkotanyi zikaba zaraboneyeho umwanya wo gutera ubwoba muramu we Mbanda Jean wari uvuye muri Canada n'intego yo guhangana na Kagame mu matora ya 2017, bityo ahita atangira kwamamaza Kagame. Mbanda atunze mukuru wa Iribagiza, murabyumva Abanyarwanda baribuka barabibitse, natwe turabibitse. Gashagaza Robert Nyamirambo i Kigali wishwe, bakamuzana bakamumanika mu nzu ye kandi bamwishe. Mwiseneza Jean Paul muramuka wa mucungagereza bishe bakajya no kubyigamba iwabo kumva ye, namwe ngo mugiye ngo ariko mubwa abanyamagambo muvuga. Mwiseneza Jean Paul Kaporali, Bahati Innocent umuhanzi utungandame yicishije hamwe n'abandi bantu tutari twashyira hanze. Rutayisire Jeoruje bishe iki gihe Twiringira Imana bishe 2021. Mukamunana Inosenti nta muhanga Kasiye waburi wirengero ariko baramwishe. Mujawayezu Madeleine bishe 2023 muramwibuka wa mukozi wa karere. Rutayisire Prudence wishwe n'umupolisi. Munyandamutsa Nasone muramwibuka wa muganga wari umuhanga cyane bishe. Dr Kayitana Auguste Padiri Karekezi Dominique muramwibuka ko bamwishe. Ubungubu Musenyeri Kambanda akaba yaricecekeye nako karidinali kandi abizi neza, abizi uko byagenze. Amugane wa muntu avuze ati ibintu byacu birakomeye kuba karidinali, igisonga gikomeye cya papi, intumwa ya papi, intumwa y'Imana ku isi ibona bica intama zayo. Karuca karumira Musada Augustin wari umupadiri. Gasasira Gaspari wari umunyamakuru. Uyu Gasasira Gaspari ni wa wundi wakoraga bya biganiro bamerewe ba bamerewe bate barokotse byafarije. Dr Ndamage wakoraga CHK wiciwe munsi yo kwa Kagame mu Kiyovu, bakamwegeka ku ipoto munsi yo kwa Kanyarengwe yaratuye ngo byitwe ko ari impanuka. Uyu ndanamuze rwose jamaso ku maso. Mucyo Jean de Dieu twari tunaturanye hari i Nyamirambo kuri amwe nyine bagiye gufirima. Mucyo Jean de Dieu rwose twakoranaga umuganda buri wa gatandatu. Ari umusore w'imbarara, abandi barangije ngo yazamutse sikariye ngo aragaruka, kumbe bamwishisha. Ariko FPR ntacyo atabakore, muzamurega ikindi nta nicyo yakoze n'ibirenze ibyo yagombaga gukora. Kose ntimwamwituye ifuni, ni nayo mpamvu nabwiye ngo mubahemba neza. Dogiteri Sibomana, Dogiteri Kayumba Claveri, abo bose ni abadogiteri bari barize, ariko FPR yarabishe barokotse. Ndayambaje Francois, Padiri Mungarareba, Modeste Ndoba wari injenyeri agoronome, Ruzibiza Buduru muramwibuka rwose. Mani bahe mahoro n'umugisha. Ariko tuzababaza FPR, Sankara ati nzababaza. Ingabire Charire, Makonene Gustave, Transparency Rwanda wawundi wiciye ku Gisenyi bakamujugunya inyuma burarirwa bakamurohora mu Kivu. Ingabire ngo uzumva mubaza eshwida, ndavuga utari Victoire. Nabana Aime niyo mugabo Gerard. Ndagije Imana John. Gashagaza Iberi wicishijwe umugozi Ndera. Gacenderi Lambert. Nyiringiyingoma Georgette. Hafashimana Emmanuel. Mundondo John mwarimbya ndirimbo ye wa rupfu wo gapfa we twarayibuze, abayifite muzayikoherereze. Butera Emmanuel. Tugeze kwa 52. Bakurikiyeho ni abavandimwe, umwe yapfuye 2011, undi 2012 bahawe utuzi. Ubu ni Ruzigana Clement umupolisi Higiro Jean Baptiste yakoraga muri CHK. Ruzindana Artiri ageze Buruseli n'ibindi n'ibindi. Niyonsaba Eliel umusirikare ushinzwe iperereza akaba yarakoze raporo ku basajya bari bibye, aheretse umukoresha aramubwira ngo ntamukurikirane, yasohotse aho baramurasa. Umva ariko sha Gerard bitaga Jared yari umujandarume wakoreraga Igitarama. Nsanza Baganwa Venuste umusirikare nawe yishwe n'abo batindi. Kabanda Jean Bosco umusirikare nawe nuko yishwe muri ubwo buryo. Kabisti kwa Kaberanyi umusirikare nawe bishe muri ubwo buryo. Rushita
kwa Gasimba umusirikare Matias wa Kimisange akaba yari umuyisikoti wa Fred Bingira. Fred Bingira wikaraga hariya hejuru y'abandi bantu bose rwishe hariya ikibe umenye ko Matias tuzamukubaza yari umusore wa hariya Kimisange yari umuyisikoti wa kubisifoni Lieutenant Ngoma Nziza w'imbura buturu warashwe avuye ku manywa y'ihangu avuye gutabara umuryango bakamuziza ko agiye gutabara umuryango Kizuri Leandre wishwe na Nziza kuko yari mu batanze imbuga y'iwabo yashinzwemo imbunda yahanuye Habyarimana. Narabwira ko Habyarimana ndababwira ko Habyarimana yateye umwaku abantu bose bagize uruhare mu kumwicisha. Ndakubwira ko FPR yasubiye inyuma ikabahindamo ubudehe ikabakubita amafuni abasigaye do ni ngerere yabateye umwaku Habyarimana yabateye umwaku Kizuri Leandre Soleo Murescapé ndamuzi mbona nkubone twaganira igihe kinini cyane ambwira agahinda ke n'akababaro ke ambwira ukuntu Nziza muhamagara buri kwezi mu biro hariya kuri Pantagoni Kizu uraho ndaho n'amahoro ngaho urakoze igendere gutyo Kizuri agasohoka akagenda kwezi kwa kongera ukashisha Kizuri bakamuhamagara Kizuri uraho ndaho n'amahoro na Kizuri agasohoka Kizuri arambwira ati niba hari torutiri ibaho niyongiye ati kuko isaha iyo ari yo yose mba ntegereje ko agafuni kaba yambwiye ibintu arazira iki kwa zimye azamakuru ibyo cyore ba cyorezo bakoze bafite ubwoba ko azabivuga irangira bamwisha wa mugani amashitani ku isi niyo atsinda turi mu isi yanduye Kizuri yara yarabuze aho anyura ngo abatoroke Butera Bosco umusirikare wishwe Kimenya Alexandre akaba yarapfuye muramwibuka ko byagizwemo uruhare ngo na murumuna wa madamu we muja we Yesu Madeleine na madamu we bien sûr kungo niwe wahawe diri ubwa mbere ntiyanaburira umugabo we ariko mana we uriya mudamu mukara ntabana rero mukantagara niba ari inyama ariko ntagara mukantagara anubwo ari mukantabana mukantabana ni mama sinzi ikindi kizina ubwo azashaka ikindi niba ari n'umurayo kuko buriya yumva niyo mpamvu ari kubona asa n'urwavumba ubona n'ubundi adakeye pe afite byose aba muri Amerika afite ambasaderi afite amafaranga ariko ubona hari ikintu kibura ku mutima we ubona hariho ishara nyima y'intimba y'agahinda ubona aseka adasetse ubona ari umuntu uhorana mukushi ntabwo bise yabyabaho atenye ubuzima bwe buriya bwarangiritse byararangiriye Dr. Charles Muhire wari umwarimu muri kaminuza wishwa kwema amaso wamwisha akicwa na polisi muramwibuka n'ejo bundi aha abo uyu mukapiteni wa FPR wita amazina utabara Alexis Sekazuba akita Karangwa Edwari n'abandi mazina yiciye hariya mu baseri b'abakarikita kuri Sainte Famille hahandi harokokeye wa wundi nawe waje kwicwa abyumvise akabamo Agiste Kabayiza mubyara wa Goreti wa Maria Fraterine umugabo wa Goreti wa Maria Dagari ngo wazize makadamia ubwo ni ikindi cyiciro umuhungu wa Shamukiga uherutse gutwikirwa mu nzu mu Bubiligi nawe twamuvuzeho Ndayisaba Danieli wari umupolisi hanyuma Uwimana Rosaria nawe nuko hakaza noneho Kajugujugu Ntagugura Kajugujugu Ntagugura hanyuma Karambizi Jeremy ubu wari umusirikare ubu ngeze kwa 76 abo ni abantu bari bararokotse imihoro abamuvuga ngo bari abasirikare ni ababigiyemo nyuma ni abandi bitaho mu masaka n'ibindi kandi binjiye nyine babazi ngo bagiye ngo kurwana urugamba ntibakora aferi nk'iyange ngo basoti ya mbere bakimenya ko bari abantu ari abicanyi Rieto na Kabarira Emiliane watotejwe n'abavantari igihe kinini uyu ni ubwa mbere tumuvuze watotejwe n'abavantari igihe kinini
shimira babiduhaye, bikamuviramo kurasa umwe muri abo bavantara wari umusirikare nawe wakomezaga kumwita igipinga ngo ni haduyi n'ibindi n'ibindi bitaga ababaga mu Rwanda, nawe ukabarira miliyana agahita yirasa. Murabyumva uko byagenze, bidateye kabiri bataramushyingura umugore we nawe ngo agahita nko wa muti basiga abarwayi ako kanya witwa pelagia agahita apfa. Murumva twabuze abantu batatu, harimo uwo muvantara uraga amutoteza, harimo Kabarira wari Lietona umuziza ko yakomokaga no ku Gisenyi. Kabarira bimurembeje bagiye mu kabara mukubita isasu, arangije nawe yikubita irindi. Umugore nawe ngo abyumve nawe abanyweye umuti. Akira abantu bakiri ku kiryo bashyinguriwe rimwe siko imfubyi. Rurangwa wa Kimisange wiciwe ibyumba n'inkotanyi yari yarokotse. Rurangwa naramubwiye ni data wacu nkaka kurangiye kwa mama wacu wakoraga muri Kinyamateka wiciwe ibyumba. Ubwo rero aba bavandimwe baduhaye uru rutonde bagasoza bavuga bati nimurebe akababaro, nimurebe ibi bintu, nimurebe akaga. Ati ntitwakwibagirwa abantu bose batereranywe n'inkotanyi kandi zarashoboraga kubatabara, abasohowe muri CND jenoside igitangira bagahita bicirwa inyuma yayo. Abo benshi bariyizi, yewe harimo n'abo ngewe bamwe nahuye nabo bagiye bakiruka bahari ya Kicukiro, we bagiye bakiruka bagasimbuka ibipangu bakagera gute, bamwe bararokoka babaho barongera nyine bisanga mu nkotanyi nta kundi bari kubigenza. Ariko babasohoye muri CND barabwira ngo nibagende. Ibura babuze n'akazi baba bari kunanirwa no kwikorera n'amasasu ko ku bugume n'ubutindi bw'abari abantu. Abo bose kandi abo bose bajyaga muri CND benshi babaga abana bigishije imbunda. Kiburiyo banababwira bati mujye mutuzanira amasasu turi kurasa. Kubera iki? Babaga batabizi. Ariko kandi mwibuke abana banza biri buvugwemo na hano, abana bakuwe mu mpunzi nyuma yo kurokoka bakagenda bicirwa hirya no hino mu gihugu babeshya ngo bari ku rugamba, n'ubu bakaba harabuze n'uwo kubara inkuru. Njyewe ubwanjye niboneye kamyo eshatu, nanjye bari banjyanye narabibabwiye, barankurura amaguru reka ndandabwanjye ntaho njya. Uko bazanaga imirambo baba bakuyemo amara, bakuyemo iki? Mvuye muri jenoside ijojoba Rugema Kayemba yigeze kubanga ku kigo tajyaga ku Rwanda, ariko wese se kutagiyeyo, wowe kutagiyeyo ntiwari muri kisite hariya ejobundi ejobundi ejobundi, gisirikare w'ububeshya wakigiyemo ryari? Abo bana bose barapakiwe nta n'umwe wagarutse, babajyanye mu Kigali babarasa kandi batari ku rugamba. Ke mubeshya, harimo Ingabire umuhungu wa Kagabo wari directeur. Kimbabaza ni uko mukuru we yirirwa hariya atsingiza inkotanyi. Amutwaye mureba yagiye ari iruhande rwanjye, twari kumwe kwa Nzirori hamwe n'abandi bana benshi bari barokotse babasore, bakihisha bakagenda bakabakura mu byumba nabi cyane n'imigeri, babakubita babatuka, tumwa bintu umwe babikora imwe musoke, babasohoramo muri etaje hose barazenguruka barafuya barazama ngwaho, bakinkurura bakinkurura. Lietona Fifi bapfuye ejo bundi niwe babwiye ati umwana ni mumureke kuko yaraze aho abandi bagiye. Aho yari buryo umuntu ntuzapfa, nawe yari umwicanyi, ariko umuntu uzapfa ntabwo Imana iramurinda. Lietona Fifi yarandinze kandi yica abandi, yarapfuye ejo bundi agapfurwa ikirabo, ntabwo yapfuyishwa n'urugamba. Niwe wandinze ubundi nanjye bari banjyanye kari kawa, ubu hari abavuga bati bakijyana sha. Abanyarwanda muri abagome ndabazi sha turaziranye, ariko hari n'abandi bavuga bati Imana ishimwe da abo mpa ubutumwa bukabagirira akamaro. Bo ati rero abo bose tutavuze, abo bose tutavuze kuko tutabamenye, nyamara muri ahacecekerwa mwashyizwe na FPR bacikacumi bavandimwe twasangiye amateka sharira, imyaka ibaye 30 twicwa
dukorerwa amabi yose abaho. Nimuve muzasabwe, ko FPR irabarangiza kandi abenshi murayishyira. Basirikare ingabo z'igihugu mwadukuye aho interahamwe zari zatujugunye zimaze kuturimburira imiryango. Birambabaje, biranshenguye kuba bamwe muri mwe mwarakoze aya mahano yo kutumara bucece. Uwiteka azaduhorera. Abo abavandimwe bakoze uru rutonde nababwiye ko namwe mwese mufite abandi tutavuze ahangaha muzabazane tubibuke, tubashyire imbere y'abanyarwanda. Ikimwaro gikore FPR, ikimwaro gikore Gasamagera. Wewe warokotse ukarokokana n'abana bawe ukaba wicaye hariya, ariko abo mwarokokanye bakaba barimo babatsemba babamarureba. Ikimwaro kigukore wowe Makuza, kigukore wowe Gasasira, kigukore wowe Nyiramirimo. Ibimwaro bibakore mu mwari. FPR irimo kubatsembana abantu mwayihishanye, mwagendanye nta cyaha, nta kintu na kimwe, mukicecekera, mukabyihorera kubera kurengera inda zanyu n'imiryango yanyu. Ariko muzabibazwa, namwe muzabibazwa. Niba FPR yaraje ari ibikoko, namwe mwahindutse ibikoko nkabo, muzabibazwa. Ndabibabwiye, reka nsoreza ahangaha, ntago nabivuga ngo mbirangize, ariko banyarwanda, iyi tubavumbure turi gukora muri iki cyunamo, turagira ngo ibafashe kumenya ko agatsiko ka FPR kigaruriye abanyarwanda. Nkunda kubisubiramo, ndizera ko mubyumva neza, ntabwo ari aba FPR bose, harimo imfura pe, ariko harimo agatsiko kafashe na za mfura karazizingazinga, noneho gafata n'abanyarwanda bose karabazingazinga. No muri izo mfura za FPR ziragenda zifunga umunwa, ziratitira, zimera nk'imishwi zirimo kubona sakabaka izenguruka mu kirere, ntacyo bavuga, baricaye. Ariko mujye mwibuka amagambo mwatubwiraga we mutahutse, mujye muyibuka, murabyibuka ngo ariko ngo kuki mutirwanyeho, ngo buriya ngo interahamwe ngo iyo zajyaga kwica ngo kuki mwebwe mutasubiraga inyuma ngo mugende namwe mwirwaneho, mwebwe bite ko mudasubira inyuma ngo muturwaneho, ngo murwane kuri abo bantu bari kwicwa, mwebwe bite ko nta muntu muhisha, mwebwe bite ko mutarwanya icyo kibi, kandi byibura noneho si n'igihugu cyose kibahiga, twe twahigwaga n'igihugu cyose, mwe murahigwa n'agatsiko, ariko twahigwaga n'igihugu cyose. Basirikare, abapolisi, abajandarume, interahamwe, sederi, imyanda yose, imbwa, ikintu cyose cyakumvaga gusa cyamenyaga kuhigwa. Igitero cyakubaga akaruru kakubitaga umuntu uri bupfa ahitaga umubona, ahitaga akubwira ati baranyisha, ati barandeba, se barakureba bari, ati bari hano baranyisha, ngo ukamenya ko agiye. Kubera ko ntiyashoboraga no kwiruka, ntiyashoboraga no kwihisha, ntiyashoboraga no kugira ngo yahagararaga hamwe, mugabo gatabugama nuko yapfuye, twari kumwe. Abahicanyi n'abagu bakajya bamutema, bakavuga ngo ntacyo batemye, mureba reba ngo ntacyo dutemye, ngo n'ubundi nzara yendaga kukica. Arimo batemagura, abatemagura imitumba y'insina. Ibyabaye Imana izatubabarire ntibizongere kubaho, ariko izadukoreshe kugira ngo bitazongera kubaho ukundi mu buzima. Ntazagire undi munyarwanda wongera gutemwa nk'uko nabonye batema abantu, bibaho ukundi. Bizatugora kugarura icyizere n'isura ku isi no mu banyarwanda imbere y'Imana kubera imihano twakoze, ariko byibura tuzagerageze. Ko n'ubu ntibirarangiye, abo banigisha imigozi, abo banigisha iki surumba batandukaniye na nyina wa buryo, anigisha umugozi muri CHK, aba ba habati twahoze tuvuga se superintendent wa polisi, nibamunigiye nigishije imigozi y'amashanyarazi hari y'indera, akamusiga mu modoka ye yapfuye. Hari icyakurikiyeho se suites enquetes, Karamira we yari n'umututsi wabanje kuba muri MDR ari intasi ya FPR, nyuma abonye amanyanga yayo ahindura umurongo bara, nayo yabwiye rwose urakoze. Na Karemera Rodrigue nizo zamwishe Ikanza yiri
itariki 20 n'umwezi kwa gatanu baravuga inkotanyi 1994. Ati reka da abana b'inyangwe b'inyange ntibizongere ko mu bashinja abacengezi bishwe na Charles Kayonga yabaga igitarama muri mu ariliyetona koloneli ntimuzongere rwose ashwi da turabyemeranya rwose iyo romarike ndayifashe ibyo byo nanjye mbigiraho ikibazo nubwo mbivuga kuri ariko nanjye mbigiraho ikibazo bigiraho ikibazo kubera ko amakuru amenshi makuru ngenda nakira nuko bari abana bishwe n'inkotanyi bakicwa nk'uko bishura mpadiri wumva ku Nyundo bagira ngo byitirirwa abacengezi n'aba ngaba rero ni nayo mpamvu ubona abantuza baza n'abandi ukabona ntacyo bibabwiye bano ba RPF bazi ko ibyo tuvuga ngo ni ba Kanyaringa baradushinyika nako ngo ni ba Rwarakabije baradushinyika katuza gasasira burya ni dosiye imwe na mucyo ntibagombaga gusigana burya bazize dosiye ya Farije na Ibuka ibyo rwose aho ni ukuri katuza nkunda kukurikira cyane rwose duhungirehe na Piyo Mugabo nibo barimbuye kwa sisi mu Buhorandi ya Piyo Mugabo yari yarapfuye byo nibyo niba ari gatuza bivuze ubwo wenda ketse niba yarasize abiteguye hanyuma gatuza Buravani ujye uvuga ibyo uzi neza ruzibiza dufitanye isano yo hafi abamwishe turabazi na kanseri na kanseri yagiraga uwabivuze ni mushiki we ariko impamvu yabivuze turaha urakoze katwumva ibyo yavuze kuri Mugabo Mugabo yari yarapfuye ariko niwe watangiye dosiye aha sibyo nari mvuze nari ntarabisoma urakoze cyane gatuza Buravani rero uba wabyumvise ko abantu bo kwikamba baba bacanye marimbari ibintu byose baba babifite aha nyine niwe watangiye dosiye nyuma yo Kagame mu buhorije umugore urumva nawe bikarangira bamwije Burava nawe nutitonde uri kugira ngo uri kubarwanira nawe nutitonde Piyo Mugabo urumva amadosiye yari arimo barangije bamubohoreza umugore bamubohoreza n'abana be b'abakobwa barangije baramwirenza bamwirenza yarasinze ibyo yakoreye FPR byose bamwirenza asigaye asinda kinyarira mu muhanda Piyo Mugabo so kumutera urubwa nabibwirwaga n'abantu muri peri njye sinigeze nanamubona baza bati tuvuye kuraruza Piyo Mugabo yarasezengeye kubera ibintu Kagame yamukoreye ako Kagame azabazwa byinshi we